Kurisha ifi ifiriti. Ni uburyohe. Ni uburyohe, ni uburyohe, ni uburyohe. Nga buriya Ifi yo kwa Wese ni iya mbere. Ibyo. El Karasiko. Mu gihe wifuza kunyurwa n'ahantu wasohokeye, ukishimira ifunguro ryiza bakugaburira, tekereza neza uhitemo El Clasico Beach chez West. Nyuma yo kuva mu birunga, Ngira ngo ntabwo ibyo twaje bintu dukomeza, twebwe dufite tour yo gukomeza tukagenda Ni Rusizi barahatubona vuba cyane rwose. Ubu rero tugeze Igisenyi, tugeze Igisenyi, turajya tugenda tubagezaho episode y'urugendo rwacu. Kandi byose birashoboka. Byose. Birashoboka. Siroga naguhaye yitwa ngo iki? Ah, bizashira nta kidashira. Siroga naguhaye mpaka kuyibutsa. Bo, Ntawe uyigire, uyishake uyibutse. Bo nta kidashira. Aha tugeze urahazi? Hano ni kuri El Clasico Beach. El Clasico Beach. Chez Bayita West. Kwa West. Kwa West ni ahantu rero heza. Ukihinjira ugira ngo uri kwinjira muri Edeni. Ariko urabona ukuntu hano hantu haba hameze. Harasakaye. Ubusa abantu ibi bintu baba babizi. Aba bantu kwa West abantu barahazi benshi. Noneho dukomeze rero, tugenda tugumya, komeza wowe, komeza bite, dukomeze tugenda. Ariko urumva ko twatangiye kumva imiziki. Twatangiye kumva imiziki ahubwo sinzi, ariko buriya nubwo wenda harimo imiziki, reka turebe ko nitwumva ari myinshi turagira nayo turabareka bayumva. Ubundi icyo tuba dushaka ni ukugira ngo tubereke. Tubereke ko twahageze kugira ngo wenda bataragira, okay. Ariko rero urugendo rwo mu birunga rwari rumereye. Ejo wendaga, ariko urakomeye. Ubu ngubu nari nzi yuko urajya ujya gusubira inyuma nkakugarura. Oya. Ngiye kubona mbona ahubwo uri kuntanga. Kunyara. Ushatse kunyara. Mubwire ibintu nagize tugeze hamwe ahandi hagati. Akada burya nahise mbirangiza, ariko abantu benshi barambwira ngo niko babigenza. Niba byatari. Ari ubundi ngiye mba nzi ko uri kuhabona abantu ngira ngo bari kuba abahungu bose. Wese ari he? Wese ari he? Ibyo ngibyo urimo kuvuga ntabwo bihuye rwose, muribeshye. Yes, nk'uko rero twabibabwiye kandi ibyo bintu twababwiye ntabwo tuba tuvuga ibintu bidahari. Cyane. Mwabibonye twinjira kwa West. Kwa West rero ukihinjira, ukihagera, wakirizwa ifi. Cyane. Iyi fi uzi ukuntu bayita? Ese uzi ukuntu bayita hano kwa West? Bayita Ndi Umunyarwanda. Ndi Umunyarwanda. Murabibona amafi imbere yacu. Noneho mu kanya muraza no kutubona turi mu bwato turimo tugenda. Abantu bari buvuge bati mwirasa, ariko ntabwo ari ukwirata. Oya, tuba tugira ahubwo tuba tugira ngo tubereke, murebe. Reka mujye mumenya n'aho byabereye. Cyane. Ikindi, buriya jya urya ibyawe ukiriho. Ukiriho. Jya wishima. Igihe cyo kwishima ishime, igihe cyo gukora ukore, kuko Cyane. igihe cyo kubabara cyo ntabwo tugiteganye. Iyo ubabaye nyine Ubabarira nabyo ni rimwe kandi ntabwo ni ibintu kandi biba bigomba birizana. kuza. Rero tugiye kubyataka. Njyewe nanatangiye Kubyataka, wiyangira. tubifata. Murabona ifi ngiyi. Ntabwo ngo buri gihe dukora turya do. Mwabibonye, gashyiraho akunda. Urumva ubona ko ari gakeya. Noneho ni ibifiriti do. Kurisha ifi ifiriti. Ni uburyohe. Ni uburyohe, ni uburyohe, ni uburyohe. Nga buriya Ifi yo kwa West ni iya mbere. Ibyo El Clasico. Ubundi ukihagera ntitubona ko hari itandukaniro ry'ahandi hose waba warabonye. Ariko West ni nigga, ni nigga buriya. Ni inshuti y'abasitari. Ni inshuti y'abasitari kabisa. Kandi nkubwire West, komereza aho ngaho, jya uba inshuti n'abantu, kuko buriya umutungo wa mbere Ni abantu. Ni abantu, ni abantu. Iyo ufite Caca, ukagira Ndimbati, ubu ukagira n'abandi ba ukagira Riderman, n'abandi. Abasitari bose ba Mico The Best, Ba Riderman, n'abandi bose, Urumva, ba Bwiza na manager Claude, turagusuhuje. Ndashaka ko urabizi turaziranye Claude, shaka ukuntu twazaza hano kwa West dusangira agafi, dore manager w'umuhanzi ukomeye. Mujyanama, bayita mujyanama. Ifi iraryoshye. Ewana. Reka dusuhuze na Kintu. Kintu nawe ni umuntu wacu. Kintu wo mu Nyakabanda. Nawe ni umuntu wacu, nawe atugezaho ibintu byiza. Gusa njye nsuhuze nde wundira? Suhuza Muyoboke, umusaza Muyoboke. Muyoboke kera nkiri Abantu bose ndimo kuvuga, mumenye ko muzazana kwa Wese kukuvugira ubuntu. Nanjye reka ndebe uwo mvuga azahanzana, simvuge ndera utagira Reka imiri. Ngutange umuntu ufite amafaranga menshi witwa Coach Gael. Eh. Nkawe yakuvuze ngo ye. Coach Gael. Ah, Coach Gael, ko wavuga nzajya kumureba ariko. Ariko buriya reka Coach, ndashaka ko nanjye uzampa ku mafaranga, nanjye uzampe ku mafaranga, n'ubundi ujye uyatanga. Ariko Ndimba. We ntabwo mubwiye ngo tuzazane kwa West, reka da. Ndimba, buriya kumenyana, aho kugira ngo uzamenyane n'abakene 1000, oya, uzaturane n'abakene 1000, uzaturane n'umukire umwe ku musozi. Kubera iki? Oya, abakena Oya, ibi ntabwo mbivuze nko kwirata, ni nk'urugero ndi abakene nabo ntabwo gutanga. baba barabyigize. Hoya, icyo ndi kukubwira, abakene akenshi bagira ishyari, ni ukuvuga umukire Kubera baba bashonje. Kandi buriya umuntu afite ishyari, ukamuha ibiryo, ayo njye ahita avuga ngo ariko se Ngo umwirase. Ngo umwirase, ngo ubu ngo ubu ngubu yaba ari njye uri kumuha ntibyayikumbera, ukumva. Ibyo ngibyo rero, buriya umunyeshyari uzi ko niyo wagize ibyago bimubabaza, kubera ko abantu baba baguha pole, hangane. Umunyeshyari iyo ugize n'ibyago nabyo Aravuga ngo awa. Aravuga oya, aravuga ngo buriya niba ari njyewe wabyari byabayeho, nanjye bakaba bampa pole, kubera ishyari. Agira ishyari kugeza n'ubwo arigira wagize ibyago, akaba yumva ariwe wakabigize kugira ngo Ariwe nawe wabwirwa pole. Ubwo rero urumva ko umunyeshyari arirasa. Byose birashoboka. Byose. Birashoboka, kandi burya si buno. Burya si buno. Sinahise nkibuka. Burya si buno. Nakwibagiwe.